ikintu navuga kimeze nk'icyabaye insulite ku munsi wejo mu gihe cyo gutanga ibihembo n'uburyo ikipe yitwa APR APR Volleyball Club yabagabo yagiye gufata ibihembo imeze badushyiriramo amafoto bwani nkwa gutungura kubaza ngo aba ni bandi bambaye imidari bagakora ibande aba bari imbere aba bari imbere kuko inyuma hari abayobozi bano bambaye imidari nyiri cyatsi aya bangaba ntabwo mbase kabisa n'urugo ubonye imyenda ushaka kutaza ngo wewe wakeka ko ari ikipe wakeka ko ari ikipe oya ikigaragara se mama nanye nkubwiye ngo ntabwo mbazi kukurabona ko naba volontaire ni mucanganyiko ni mucanganyi urumva bese nagubona ko abantu bameze anta jewe ni nk'abashesha kangu ni nk'abantu bahuriye kumumena nka kuri duhurira kumumena tugakina hari ya duhurira ejo nabonye aperi mbona itambutse giye gufata imidari numva ikintu kikiniga kiramfasha ariko ndi munyamunya nk'umugabo atembagwa ariko amarira arakoroka rwose naravuze ni aperi urwego nka aperi anta ndeba kuri screen urwego nka aperi ibi bintu mwabihisemo gute uyu musana nshobozwa tudirege no ikintu nyine bufi byagenze bite ko ikipe y'abagabo undi mukinnyi nawe ikipe y'abagabo si ikibazo cy'agaciro k'imyambaro bambaye ariko ntagaruka nk'uko baseruka bamezi bagiye gufata imidari ahantu twakwita kuri kuruhimbi kuri podium ukajyayo wambaye ibintu mujagara yo gutya bashiki banyuze ko ataruka nk'uko bambaye antareba imbere ya directeur wa sport mu ministeri ya sport urani rwego ni ushinzwe directeur wa sport ariko ibi ngibi bibazwa akenshi ibi ngibi bikurika bibazwa nka team manager na discipline muri equipe na coaching nyina yagira na coaching buri na staff iza mu abantu babizi APR nta kits za relax bagira za relax ariko ziri uniform yo muze uniform mvuze ibintu bisa ni muze mu Rwanda ni kwa makipe izi ni ifoto ishobora no kujya ntubuze hano ari bugere ariko rwego nka APR n'urwego anta tuzi ko rukomeye cyane muri iki gihugu wa makipe yaho agomba kuba ari smart kurusha abandi bose bagomba kuba ari intangarugero ariko Prince araje ni kapiteni w'ikipe yambaye agakoti ka ekipe ariko abandi bambaye imyenda imeze nk'iyo kuri stage z'imiziki abandi ingofero abandi ushobora kumenya ngo ni bande byasaga nabi pe wamenya ngo ni bande APR turabanenze ku munsi w'ejo ntabwo bino bintu bibaho chairman wayo ninde umuyobozi wa APR yavure ababizi batubwire sinzi izina rye chairman wayo ninde timana nta muzira abantu bo muri vure batubwira mo ni ninde president w'ikipe ya APR yavure natubwire na manager manager kuko ikintu kiba kibabaje hitimana bivuzeho nyine ugenjeje na bashiki babo nabo baratsinzwe yego kuri finali ariko bagiye gufata imidari yabo bari smart uzikintu gishoboka bari gukora abakobwa ba kamasa basaga neza byibura iyo ubonye utari buze polisi yasaga neza ushaka uburyo hereza abantu nka babiri bahagarariye ikipe kapiteni ari kugiye gusa kapiteni ari kugiye none we yambaye neza yambaye akagenda agafata imidari bisanzwe cyangwa se icyo gikombe bateguriwe bisanzwe ariko abandi bose ntibageye ibi ngibi si watandukanye wabatandukanye bya bindi bavuga ngo irondo ryivanze ngo niki wamenya ari abashye namakosa hano hajyamo n'umufana umufana yajyamo wamuhagarika ushingiye ku cyo bavuga ngo byagenze gute se icya kabiri buriya nka federasi ubwayo yagashyizeho itegeko buriya federasi ubwayo yagashyizeho itegeko hitima ikabyohereza n'abanyamuryango bakababwira ngo mu gihe witabira amarushanwa ugomba kuzajya uza wambaye byibura umwambaro wa ekipe cyangwa se igifite aho gihuriye na ekipe ariko kuza wambaye harabumbona bambaye imyenda y'abastari harabumbona bambaye mu zazara barimo kwamamaza kampani za zazara harimo mbona mu bambayemo ibintu bitandukanye hara dore nkungu w'icyatsi kwamenya ni APR ni Kepler kwa hiyo tuziyambara icyatsi n'umweru ni iyi wamenya ari ibihe nyine birasa nabi cyane ku ikipe champion ikipe ifite igikombe cya champion birasa nabi cyane cyane ariko ku buryo team manager niba ari we wari ubijijwe akarenga kuri ibi ngibi ikosa rikaba ubundi yagakurikiranwe kabisa biba bigomba kugira follow up kuko wa mugani baba bari gusubyana n'urwego nyine babarizwamo yego kuko sinzi abakinyi se iyo myenda baba barayihawe ntibayambare ibyo byo ndabishidikanya ahubwo iyo organization kumenya ngo nitujya gufata umudari turambara dute nitujya gukina turambara dute yego kuko nta yindi kipe nyine yari yambaye kepu igira imyenda yayo myiza y'icyatsi kibisi baza bambaye basa rege ni uko nguko polisi ni uko nguko
turabineza cyane cha ubwo ni ko gashya kagaragaye ku munsi wejo ubwo bahembaga tubona ikipe ya APR zisa gutye rwose yabagabo nyuma yuko bari batwaye mwanya wa gatatu ubwo nibyo kunengwa rero niwa wusuze tuti ababyishye nyuma cyangwa se batumye no kipe igaragara gutya njyaga kwe kukosoka nyine kandi burya nibihano bari ngombwa hitima muri vole General Adolphe niwe president wa APR General Adolphe afande ibintu ukurikirane rwose ntabwo byahishije isura nziza APR yabagabo ana makosa n'urunyandiki umuntu kwandiki nambira ngo ni Adolphe afande Adolphe ngo afande Adolphe yaba muri inge yaba amatayo bari muri coaching staff nabandi bose nyine habaho kwinenga hagati yawo ubwabo kuko ikipe rwose abantu ziko nabantu je bari bamayikomera kuri Petit Stade bagiye yarwo reka bitesoni waya kuri ko umuntu hagurutse hano mwari mwishiranye ukabona unahagutse hakuriye amanga ritubona bahuri hari cyavuga tuti karabaye sa nibyo hanyuma rero reka tugaruke mu mupira w'amaguru hano mu Rwanda yitwa Edinson Cavani Yves Mugunga muhungu wa biganiro final abonye akazi hazi ko mwana munsu mukinyi abonye akazi abonye akazi Mugunga muri no mise kubera ukuntu akazi kabuze kubakinnyi c'est tout kubakinnyi b'abanyarwanda b'abanyarwanda umukinnyi rawo ni kipe bikaba nk'igitangaza yego Cavani cyane yaramaze igihe nta kipe afite nyuma yo kugirana ibazo na Kiyovu Sport bagatandukana ku ngufu actually Mugunga we yanabi ntibamwirukanye yagezeho bivamo gusa yagezeho bivamo wenyine yabivamo aravuga ati ngiye we condition nkorera mu sina zimenyereye yigira mu kagarama ryama mu nzu ye nziza afite aho ngaho abana burya namuri umuntu wa Breze niwe babana Breze ndese Breze Lyon Sport Breze Mateso Jean de Dieu nawe wo muri Kigali uri umuntu wabana nubana na Mugunga naho akina se niwe babana Ganza oya Ganza ntabwo akina barabana tuganza afite ibindi akora Mugunga aragenda ariryamera rwose arabyihorera avuga ati nge rwose nzagaruka mugenza aba mfite buri kimwe cyose nifuza cyovuna iramwihorera kubera ubukene yari ifite sasoza amasezerano cyane ko muri cyo veretijwe n'ikipe ya APR burya hanyuma cyaje kuba no ko Mugunga yaje gutegereza kureba ko yabona ikipe yifuje no kuba yajya muri Lyon Sport kugira ngo age kuba yakina ya mikino Lyon Sport kingi meze nka test yari gutaha stade buriya abakinyi bari bifuje gukora igeragezwa muri Lyon Sport ariko Lyon Sport kimwe nabitwa ba Desire bakinyi benshi bari bifuje kugera rwose ntibabemerera Mugunga araparika akomeza kwikorera imyitozo so rero Cavani yagaragaye mu gitondo mu myitozo ya ekipe ya Gorilla yambaye nimero 15 mu mugongo ariko yaratarasinya kuko ubu tuvugana ashobora kuba aribwo ari ku biro bwa ekipe ya Gorilla ariko ibijyanye no kumvikana mu buryo personal terms muri verbal bamaze kumvikana igisigaye no kujya kugira gutya gusinya ubundi mbere akajyana na ekipe ya Gorilla muri pre-season aho bagiye kwerekeza bavu ntekereza ko Gorilla cyokora Gorilla hari abakinnyi baguze imigabane ntabwo nari nzi ko umuntu bita kamara kiri muri Gorilla arimo kamara se watsinzereye gite gusa aho se hajiwe ni gute umwataka shobora nta bitego birindwi nta bitego bitanu sarabigira kamara bitanu byo shobora kuba barabitsinze yarabifite ariko reka tubiye kuba bitsinze ubundi kamara ni umwataka ubundi kamara ubona hari ikintu rushobora bataka b'abanyarwanda nta kintu na kimwe ariko wa mugana wagira ngo arabakinyi bagorira bayifashe mu biganza bayihorana wa mugana abakinyi nibo kondo kumbwira bati hari abakinyi batakorwa kwa hadi bati kamara buriya ntiyakorwaho bati buriya abandi bose bagenda batari ko kamara ntashobora kugenda kamara umuntu yavuga ko byibura bapfuye kugerageza bakaba bazanye undi mwataka ushobora kuba yatangiye challenge kwa kamara icya kabiri mpita nibaza gikomeye aho babaga biyo tubabwiye ibintu rimwe na rimwe ntibabihe agaciro ntibatangiye kubona ko ibyo tubabwira ari ukuri none ntufite mavugo se ntibafite kamara undi mwataka ni wiki mu yandi magambo icyabaye ni iki mavugo bamufataho umukino ukina ku ruhande mavugo nabonye basigaye bamuprefera nk'umuntu ukina ku ruhande ugiye kumuhengeka kandi muri mu gihugu cya i Burundi yari umwataka yari nimero 9 aya mavugo bari basigaye bamukinisha ku ruhande yari nimero 9 ubwo watangiye guhengeka mu yandi magambo habayemo kwibeshya ariko kuzana Mugunga ntekereza ko kuzana Mugunga bizababera igisubizo ku ruhande rwa ekipe ya Gorilla Mugunga afite imyaka ingahe Mugunga afite nka 27 hari 27 ngira ngo Mugunga Yves agiye mu ikipe yarakwiye kuba ajyamo kuko Mugunga Yves nyuma yo gutandukana na APR akajya muri Kiyovu icyo gihe cyose
igihe cyo kugera kuri stage yo gusezererwa na APR akajya muri Kiyovu igihe yamaze muri Kiyovu mugungu ubona ko kariyeri ye isa nkaho yasubiye inyuma yarakeneye iki yarakeneye kusa nkureransa kongera gusa nkutangira kongera gusa nkutangira ntabwo rero utangirira muri ikipe ikomeye cyane Rayon Sports hari n'umuntu twiza guhura ambira ngo ngo arifuza ngo kujya muri Rayon Sports namwe ane ntabwo Rayon Sports nayimwifuriza ntabwo Rayon Sports ibihe mugunga amaze migihe Rayon Sports ariyo yamufasha mugunga afashwa n'ikipe nto ashobora gukina wende ikipe itagira pressure ariko nanone iyo kipe ikaba yamufasha kuzamuka mugunga numukinnyi mu myaka nk'itatu twajyaga tubona amasha mu muhamagara muri ekipe nasionale yego ameze neza tuvuga tutari mu bataka beza b'abanyarwanda urwanda rufite mugunga si umukinnyi wapfuye kuva from nowhere mugunga ni umukinnyi wize umupira mugunga yanyuze muri za interforce buri mugunga yavuye muri interforce yakina muri za intare mugunga za muhanga ngo yazikiniye mu buriya buriya se muhanga yinyuze mu rugo ntihatindaga bigeraho akina muri APR APR Kiyovu ku myaka ye rero niba koko ashaka iyo Rayon Sports byamusabaga kuza kwemera akabanza agacisha bugufi agacisha make umupira akawushyira hasi akongera kureransa kariyeri agakina muri zizagorira ubwo iyo ni ikipe yamufasha rwose kongera kureransa ariko umukinnyi maze igihe nk'ikingana gutya adakina kugira ngo agere ku byo yifuza kariyeri tubibone kuko yongeye kuba relance bimuturukaho cyane cyane ku giti cye uburyo ukora imyitozo ya ku giti cyawe uburyo uyirinda amadesordre uburyo wiyitaho kuko ibyo byose iyo bikoze biyongera kuri tala usanzwe ufite waranize n'umupira biragufasha nta gushidikanya hageze mu myaka yo gukina football si mukuru wa mugani kuba ntuza bagaje afite urebye aho yanyuze waramaze kwasobanura no mukinyi ni inama utanze ahubwo ni inama irana n'abakinyi b'abanyarwanda hafi ya bose cyane cyane badafite amakipe nubwo ngo bwo kwihutira kujya ku makipe akomeye kubera ko nubundi ni sibundi kipe ikomeye bwira pfaho no kukwemera biragoye ahubwo ubwabo bahanire kuba abatopu nyine bagiye ku rwego rwo hejuru kugira ngo muri abanyarwanda bace amakipe ariko azagenda yifashe muri no myaka iri imbere kuko mubare w'abanyamahanga urimo kugenda uzamuka uzaburi muri abo ngabo ubwo rero mugunga amahitamo yakoze ni meza rwose ariko akantu soreje Hitimana ko bizaturuka kuri we nyirizina kuba yaba mugunga wandi twabonaga mu minsi yashize cyangwa se bikanarengaho none se gorira nuko imufashe ntitwabonaga ko mugunga arimo agana kukwibagirana cyane Yamufashije cyane ubwo nawe arasabwa gukora cyane Hitimana aragerageje kubigarukamo natabikora bizamugiraho ingaruka icyakabiri buri abakinnyi b'abanyarwanda ngira ngo ntuza niba bigarutseho uyu mutoza Rurimesha Emmanuel aravuga ngo umuteto wabo uzashira ngo kwitetesha no kwinwangara za wamugani bizashira ndagira ngo mbahamirize neza ko umunyarwanda utiteguye gukora ngo ashyire discipline mu mikorere yiwe y'akazi ka buri munsi igihe kiraza kumusiga cyane ntabwo igihe kiri buze gutegereza umukinnyi w'umunyarwanda ntabwo abakinnyi b'abanyarwanda ari abaswa muri abahanga mufite tala ariko ikibazo ni iki kubera ko muri mu rugo mukinira iwanyu mutazi uburyo gushaka amafaranga bivuna niyo mpamvu mwigeze abatesi